Azanabamara rega. Do. Urwo rukundo rwo usanga umuntu ajya muri resitora yari afite 5, agasanga akarashika ikonsomye 30. Dore nguwo, dore urukundo icyo rukora. Utangiye kugenda nka Superman. Umurarano we kubera inzara iryana nabi, nta kintu waza umubwira. Ntago naruka, aho kuruka napfa. Nta nkoko iruka. Abo ni abarara ba Kimisagara, nibo bavuga ngo nta nkoko iruka. Abarara bo mu Gatsata ati nta ngurube iruka. Nguwo katurori yamukurikiye. Kure barabona umushura ararenze. Mwene gango, ndagiye, ndagiye. Hano harimo ipura. Yibye telefone, amwibye Tecno. Muraracaho, muraracaho. Yibye umuzigo. Ewana, uyu muzigo nibye. Sore yaje shaka telefone. Iyo telefone arashaka imuze n'umuntu ngo amaze imyaka 14 atarabona. Uyu yinjiye muri bisi ndanayitegera. Iyi telefone nibye irahumura, ndanayitegera. Umusore kuvayo abona igisambo, igisambo cyibye benshi, wibye benshi. Umusore kubera urukundo arashaka iyo telefone. Abaza uwo mushoferi ati umukobwa wumvishe acuranga ari. Yinjira muri gari ya moshi, muri gari ya moshi. Kumbe kikingiranye hakurya. एक फोन के लिए इतना Simana, uri kwiruka bino kubera telefone gusa? Ntabwo nshaka iyo telefone, basi fata n'amafaranga. ये ले सारे। Ndaguha n'andi. बस मुझे last Wema nimero impamagaye mu kanya ya nyuma, nibarize iyo nimero akantu. ये फोन नहीं Telefone unayigumane. देगा ना? अरे जाने क्या Sawa. जाऊंगा। Ndahita ngenda rwose. Wema nimero yari impamagaye mu kanya, warashaka nimero kugira ngo abaze uwo mushoferi. Sawa, reka nyiguhe, shaka wandika. Uyu nguyu yakureyo telefone mu mufuka, amuha iyo nimero. Ngaho mbwira nimero. 98 98 4 4. Atangira kumubwira nimero. Uyu musore ntabwo akeneye nimero. Dore ngo baragera kuri arete. Ikiraro kitararangiza kumubwira imibare kigira ubwoba, kiriruka. Aragikurikira, aragikurikira. Urabeshya kugifata mu bitugu, ishati yaracitse. Abona ikirara gifite inkovu mu mugongo. Ikirara cyaramucitse, abona gifite inkovu mu mugongo. Kureba inkovu y'ikirara mu mugongo, yatangiye kwibuka akiri umwana. Nanone hari umuntu wigeze kwirukanka, nabona ifite inkovu nk'iyi ngiyi y'iki kirara. Ayo byo bintu ntubyibagirwe. Ikirara yabonye gifite inkovu mu mugongo, yibuka undi muntu akiri umwana nanone yigeze kwirukankana, amukuriye ishati, abona umuntu afite inkovu nk'iy'uyu nguyu. Cyico gicaho mu muhanda hagati. Ndagiye ewana, nibandi ntago ryaruka, nta nkoko iruka.